Hallelujah, hallelujah. Biravuga ngo mwiyuhagire mwiboneze. Tugeza mu gihe cy'ubwenge. Tugeza mu gihe cy'inyuguti. Tugeza mu gihe abantu basenga mu nzu y'Imana ariko atarabera badakeneye no kwera. Ishokoza babyina bahimbaza bakubita igisirimba ariko imitima yabo itejejwe imbere y'Imana. Matayo 5:8 haravuga ngo hahirwa ab'imitima iboneye kuko bazabona Imana. No mu gusenga, no mu kuririmba, no mu guhimbaza, ibyo bihe byose n'ibindi navuze bibatera kubona Imana mu gihe cyiza cyo gusenga. Dusangira ijambo ry'Imana n'ubundi turasoma mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya igice n'icya mbere n'umurongo wa 16 tugeze 20. Yesaya igice n'icya mbere umurongo ni wa 16 turageza 20. Reka dusome mu izina rya Yesu. Abahugurira guhindukirira Uwiteka ngo bababarirwe. Nimwiyuhagire mwiboneze, mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu biva imbere yanjye, mureke gukora nabi. Mwige gukora neza, mushake imanza zitabera, murenganyura abarengana, mucire imfubyi urubanza, mumuranire abapfakazi. Nimuza tujye inama, niko Uwiteka avuga, naho ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba birahinduka umweru bisa nka shelegi, naho byatukura tuku birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera. Nimwemera mukumvira, muzarya ibyiza byo mu gihugu, ariko nimwanga mukagoma, inkota izabarya. Kuko akanwa k'Uwiteka ariko Imana itugire neza cyane. Amen. Amazina nitwa Maniro Pascal, ndi umugabo ndubatse, ufite umugore tubyiranye abana 9. Murumva ko ntako ntagize, hanyuma nsengera muri paruwase ya Muganza itorero ni rya Beteli. Kubona namwe biranyuze, Imana ibampere umugisha. Sifa kwa Mungu, sifa kwa Mungu. Nagira ngo tubane maso, ntabwo ndi butinde cyane ariko umwanya afite nifuza kukubyaza mu musaruro, kandi nge namwe tukungukira imbere y'umukiza. Dusomye amagambo y'Imana atari makeya. Nifuje ko tuganira gato ku ijambo rivuga kwiyuhagira. Kwiyuhagira biri yavuze ngo mwiyuhagire mwiboneze. Kwiyuhagira basa turi Abanyarwanda ni ikintu cyumvikana. Vuze kwiyuhagira nkavuga gukaraba n'ijambo umuntu wese ahita yumva ari mwaya masengesho. Amen. Mbere yuko umuntu yuhagira abanza gukaraba. Yego, umuntu agakaraba intoki no mu maso n'ahandi hafi aho ngaho. Hanyuma rero umuntu yakaraba intoki agakaraba mu maso ariko ahandi umubiri wanduye cyangwa se ufite umwanda. Ariko ndashimira Imana kwa muzu y'Imana iyo twahageze amaraso ya Kristo atweza akadutunganya akadukuraho imyanda yose tukabona kunesha kw'Imana bishoboka. Nimuvuge ngo amen. No kwiyuhagira biratandukanye. Bibusa kwa bw'iteraniro mu masengesho atandukanye abantu bamwe na bamwe bashobora kuza mu nzu y'Imana hanyuma bagakaraba ariko ntibiyuhagire. Hanyuma rero gukaraba no kwiyuhagira biratandukanye. Iyo umuntu akarabye navuze ko akaraba intoki cyangwa se mu maso, ariko iyo umuntu yuhagiye ni ugukora dushe ntiyagira agace k'umubiri gasigara na kamwe katose. Turumvikanye ubu? Ntihasigare agace na kamwe k'umubiri gasigara katogeje. Amen. Dusomye muri Yesaya sisobanuye umwanditsi n'impamvu yanditse n'igihe yandikiye
ikinirya bisiraheli bari baravuye ku mana baragomye bimura imana rurema bimika ibitari imana ubu mureba abantu benshi nubwo basenga ariko bamaze kuyembayemba batakaje kwara ku imana bimuye imana rurema imana barayibagirwa bimika ibitari imana imana idufashe mw'aya masengesho amaraso ya kristo yongera atweze adutunganye atugire abo tugomba kuba bo amazina maraso byo muru urubanza imbaraga para bisabso sindu kundi murakoze tari igihe imana abantu bayibabaje tari igihe abantu imana bayiteye agahinda natangajwe n'amagambo imana yandikishije Yesaya 1:3 haravuga ngo inka imenya nyirayo unyumvire na indogobe nayo imenya urugo rwa shebuja ariko abisirayeli ntibazi nta nubwo babyitaho ibaze ku rugero imana itanga hagati y'abantu n'inyamaswa imana yajanisha igasanga ahubwo amatungo ababashe biteye agahinda amatungo nava nabaye umushobaho gatoya hari uburyo uhamagara itungo rikakwitaba rikaza wakubita ikivugirizi ntikumva penema indogobe nayo seregite imenya manamwije urugo rwane rwa shebuja imenya hitaha menya intaho abantu barayobye barayobywa abantu barayemba yemba batakaza kubera ku imana imana ibafashe imana ibasure imana ibagire neza cyane uyu munsi wa none ni uwo kwiyunga n'imana ukaba muzira agakiza ujije ibyangombwa by'umukristo haleluya haleluya biravuga ngo mwiyuhagire mwiboneze soke enemaza ngo mwiyuhagire kabiri mwibone tugeze mu gihe cy'ubwenge tugeze mu gihe cy'inyuguti tugeze mu gihe abantu basenga mu nzu y'imana ariko atari abera badakeneye no kwera ishokoza babyina bahimbaza bakubita igisirimba ariko imitima yabo itejejwe imbere y'imana Matayo 5:8 haravuga ngo hahirwa ab'imitima iboneye kuko bazabona imana no mu gusenga no mu kuririmba no mu guhimbaza ibyo bihe byose n'ibindi navuze bibatera kubona imana mu gihe cyiza cyo gusenga ubundi twaje muri biro y'imana aha niho imana ikorera aha niho imana ivugira n'imana ihindurira amateka ariko n'indi mana ihindurira amateka n'indi mana iganiriza n'indi mana isura imana isura umuntu wejejwe imana magambo imana isura umukiranutsi biravuga ngo ijisho ry'uwiteka riri ku bakiranutsi n'amatwi ye ari ku byo bagira bate bamusaba biravuga ngo nta kintu cyiza uwiteka nimuvuge ngo ame azima abagenda bagize bate batunganye ntabwo ari abesikoro n'abatubuzi n'abacyamuduha n'abamukristo mumpe ibintu by'imana mbibutse ko imana ntabyara rubanda igira urabyumvise ibyo mvuze ahari imana ntabyara rubanda igira byarashize imana ifite iby'abana bayo nimuvuge ngo ame niyuhagire
mwakire mwihaye Imana mwe. Imana ikeneye gusenga Imana uruwera. Ikeneye kuririmba uririmbira Imana uruwera. Imana ikeneye kwambwiriza uruwera. Haleluya! Abashitsi abasanga. Imana ikeneye ko muba mu nzu y'Imana ariko murabera mwejejwe mu mitima mudafite umutima ubacira urubanza. Yambuka imahanga ntiwa icyahoze ari igitaramo watu hari umugabo ugeze yarwara umwanda. Umwanda ni mubi ariko ukaze n'uwo mu mwuka. Iyo umuntu amaze igihe adakora dushe imyenge y'umubiri iraziba. Umugabo aramuzi ko mucyaro hamwe na hamwe umuntu hari igihe agira umwanda n'ikwapa yambaye rikaza huruki. Namwe murabizi ka ndavuga bamvuye kure wenda. Umugabo aragenda ararwara imyenge irafunga. Umugabo atera imigeri bahetse baraheka bajyana kwa muganga. Ndashimira Imana yabahetse kabazana imuvuge ngo ame. Shimira Imana yabahetse kabazana. Ariko burya abaganga ni abahanga. Ariko turi imbere y'umuganga witwa Yesu kandi avura neza. Haleluya! Avura neza musa kuvura umuganga bamushyize mu isuzumiro arabaza ngo umurwaza w'uyu muntu ari hehe. Atangajwe n'ayo magambo ntakumukubita ikinini ntabwo yahangara kandi afite umwanda. Oya arabanga umurwaza nafata umuntu agenda amuhagire umubiri wose. Nyuma yo kumuvura nyuma yo kumuhagira ndi buze kumuvura ariko amaze kuhagirwa. Muzi cyabaye bamaze kuhagira umusaza yahise akira. Nta kinini nta rushinge byabayeho kuko yari abonye indwara imukiza umwanda ariyo yitwa amazi. Nimuvuge ngo ame. Amaraso ya Yesu, haleluya, niyo soko nziza yoza abanduye bakabonera rwose. Oya ni amaraso niyo soko nziza turayashimiye. Nimuvuge ngo ame. Turayashimiye ayo maraso y'umukiza. Mani ntabwo kibura cyane ntihagire mwibonese mukuri ibyaha byo mu mirimo. Imana duhaye imirimo itandukanye ni byiza ariko itangaje mu mirimo dukora sindi burondora. Yaba ubucuruzi manda ufura imyenda manda uteka muri serivisi runaka ariko ikibazo ni kimwe. Ikibazo si imirimo, ikibazo ni ibyo ukora mu mirimo. Mumubona abantu bafite urubanza rukomeye ntibatarengerwa n'Imana bameze nk'abegereye imanga yo kurimbuka ariko uyu munsi Yesu akugarure kandi Yesu akugarure mube uyu munsi wa none uricyaremwe gishya mu izina ryande rya Yesu utandukane n'igice cy'imirimo y'umwijima. Mu mirimo ucuruzi, mu mirimo wigisha se, mu mirimo kwa muganga, mu mirimo yo mu rugo ukoropa uteka. Ndavuga mu mirimo utaya urimo udoda ba udodera abantu. Pascal ndimo ntekanika muri telefone njyaho na telefone sagize utubazo. Mu mirimo itandukanye ndimo nkora vuse mike ugere niyo wawe. Imirimo hari ibyaha byo mu mirimo. Abantu barasiwe mu mirimo, barasiwe muri serivisi, barasiwe mu ngo zabo, barasiwe kuri shansiye. Imana idufashe. Biravuga ngo mukureho ibyaha byo mu mirimo yanyu, mureke gukora nabi ahubwo mwige gukora neza. Imana ikeneye ko mwige gukora neza. Reka nihuse, hari ijambo rya ntibwoba ryavuze ngo muze tujye inama. Ariko Imana n'umubye urumva ukuntu Imana imanutse, urukundo rw'Imana ukuntu rutangaje. Imana isa nk'aho y'ubwayo iciye bugufi mu iri terane
kuvuga ngo nimuze ababyeyi, nimuze abagabo, nimuze abasore, nimuze abakobwa, nimuze abashyitsi n'abasangwa, nimuze tujye inama. Supaya egoti rekama, ibyo kurya birahari, imigisha irahari, amafaranga arahari, ibyo mwifuza birahari, ariko birahabwa n'umuntu weshwe by'ukuri, hatagize agace na kamwe k'umubiri gasigara katogejwe. Shaka dusenga, niwumvira, nimwemera mukumvira rata muzarya ibyiza. Iki gihugu kirimo ibyo kurya, kirimo ibyo kunywa, nimwemera mukumvira, hari imigisha, hari ama, nimwemera mukumvira, amateka azahinduka, nimwemera mukumvira, ibintu bizasobanuka, nimwemera mukumvira, mwana we amasezerano ahari, nimwemera mukumvira, muzagera mu ijuru amahoro. Ariko kondisiyo, pasuwadi, ni ugukiranuka, kongeraho kumvira. Shaka dusenga.